ariko rwose mufite impeta rwose narabibonaga yuko nta gihe nabiha kirenze amezi 7 buriya nayo yari menshi maze rero icyo mbakundira nzajya mbabwiza neza mu gihe gikwiriye niba iri ngombwa ariko niba ineza itari na ngombwa nge nzababwiza inabi ngiye kuvuga ngo ndabizi ubu hari n'abaje mukavuga ngo narabirozi noneho mbabwiza ukuri no kuba baratandukanye ntago bimbabaje kare ntago iriya mpeta wakabaye warayambaye ahubwo urashaka kumusebya. Hello guys bakunzi ba Daily News Channel, reka ntangire mbasuhuza ndetse nanabaha ikaze ndetse nanabashimira mwe mwamaze gukora subscribe kuri Daily News Channel ndetse nibutsa n'abatarayikora kugira ngo mukore subscribe kugira ngo mujye mubasha kubona notification z'ibiganiro byiza tubagezaho. Cyaze nanone uyu munsi rero ndaje ngo tuganire tundagarutse ngo tuganire. Ejobundi naganiriye namwe nakunze comment zanyu gusa undi mugiye muhora mutanga udukomenti turi positivity ntitwajya tuganira neza nk'abantu bakundana kandi ko n'ubundi dukundana. Rega ntabwo naza kubicara imbere tudakundana kandi n'abanyanga nzajya nza mbicara imbere. Ni ukuvuga ngo kuba dukundana ni impamvu yo kuba nahicara cyane ariko no kuba hari unyanga ni impamvu yo kuba nzaguhora imbere umunsi ku wundi sinzakujya kuri utazabura icyo ukora ujye uhora umbona kugira ngo ubone uko unyanga. Ngaho rero twinjire mu makuru ari muri iyi mihanda. Ariko rwose mufite impeta cyangwa mwazishyinguye? Abadafite impeta abafite impeta ni amahire n'abazishyinguye namwe mukomeze kwihangana ziruhukire mu mahoro. Ziruhukire mu nduru z'imiserero yanyu n'abazibambitse nta kundi nababwira. So guys rero ngarutse hano kugira ngo tuganire ku kintu kijyanye n'ibintu ejo twabonye. Njyewe buri gihe mpora mbabwira ibintu nkababwira ko muzabibona mukangira umusazi. Ubushize narababwiye ntimureke mbabwire. Njyewe Jackie nubwo akoze ubukwe niba ari n'ubukwe kuba yambitswe impeta ntabwo bisobanuye ko akoze ubukwe. Impeta yambitswe bayimwambitse ku giti cye. Nta nkwano yari itanzwe, nta rembo ryari rifashwe. Ni nko kugira ngo umuntu amwambike impeta amwereke ni nk'ikimenyetso cy'uko umuntu agukunda. Ariko nanone kugira ngo urwo rukundo rukomeze iyo mpeta wambitswe izaveho wambikwe n'indi itari iyo. Impeta ubundi ni nk'amapeti. Impeta ni nk'amapeti kabisa. Vuga ngo kugira ngo iyo umuntu akwambitse impeta agatera ivi bisanzwe bya fiançailles ni ukuvuga ngo haba hasigaye impeta yo mu murenge. Iyo havuyeho iyo mpeta yo mu murenge haba hakenewe impeta ngira ngo hari iyo mu rusengero munyihangane nta bukwe ndakora. Sinzi niba nzanabukora nyuma mbona nsa n'umuntu byanze. Yewe disi ntabwo byanze njyenyine abo byangiye ni ikipe n'abasimbura. Impeta nibyo nababwiraga ngo impeta ni nk'amapeti. Impeta ni ikintu umuntu akwambika buri uko bukeye bitewe n'uko uri kumwitwaraho n'uburyo muri kubana bikaba byagenda bituma akwambika n'indi itari iyo wambaye. Niyo mpamvu njye naje nkababwira nti rero mureke mbabwire iriya mpeta ya Jackie nge nta kintu imbwiye ahubwo ikizagira icyo kimbwira nuko azabyitwaramo ndetse mbiha n'igihe. Uko kuntu rero nabihaye icyo gihe nabihaye byari bitewe n'uburyo ndindiriye kureba ko abyitwaramo ariko uko yarabyitwayemo n'ubundi niko nabiteganyaga nta cyantunguye njyewe. Sinari narababwiye se ko mbihaye amezi 7. Nabonye abantu benshi muri comment mumbaza ngo nashingiye kuki mbiha amezi 7. Shuti zanjye mwese muri abantu bakuru nta mwana urimo. Niba uri n'umwana uzakura ugeraho natwe tugeze. Njye ku myaka yanjye mfite n'abana 2 mfite experience y'ubuzima, mfite experience ku gitsina gore kuko ndicyo, mfite na experience ku gitsina gabo kuko nabyaranye nacyo nahuye nacyo. N'uyu munsi ndacyahura n'abagabo. Nkurikije uburyo umugore agomba kwitwara imbere y'umugabo.
nkurikije uburyo umugabo aba akeneye kubonamo umugore we, nkurikije uburyo umugore aba agomba gufata umugabo we, cyangwa se abantu bakundana nkurikije uburyo umukobwa aba agomba kwitwara n'uburyo umugabo aba agomba kwitwara. Rwose narabibonaga yuko nta gihe nabiha kirenze amezi 7, buriya nayo yari menshi. Maze rero icyo mbakundira ukuntu mwihuta kuvuga, njye nzajya mbabwiza ukuri pe, ntabwo nzajya mbabeshya, nzajya mbabwiza ukuri nindangizana n'abakatiri, nzajya mbabwiza neza mu gihe gikwiriye niba iri ngombwa, ariko niba ineza itari na ngombwa njye nzababwiza inabi. Simubizi se? Nta bintu byo guheza, nta bintu byo kwibombarika, njye ntabwo nzibombarika ku muntu. Nshuti zanjye, ntahashye nabwirirwa, ntishyuye inzu narara hanze, ntivuje napfa, umva mbese buri kintu cyose ntakikoreye ntabwo nakibona. Njyewe umwana wanjye nta mugaburiye yabwirirwa kandi yarira ari njye areba. Rero ntabwo nzajya kwibombarika ku bantu ngo nigire mwiza. Umva zirambwa ziri komoka burazumvisha ngenzi yayo kubera ndi, ntabwo bizashoboka. Impamvu bitazashoboka ni uko ubuzima mbayemo bwa buri munsi mbayeho kubw'Imana, nanjye ubiyifashamo kubera ubwenge yampaye, ntabwo mbayeho kubera umuntu. Njyewe mbivuga ukuntu mwihuta kuvuga, mvuga ko biriya bintu mbihaye amezi 7, mwaravuze ngo nagize ishyari. Mwa bantu mwe, wagira ishyari ry'ikintu kidahari? Ubu wabona umuntu asaze ukagira ishyari ngo kuki njye ntasara? Ese ubu harupfa ngo undi yapfuye? Nta mpfa ngo undi yapfuye. Ntabwo wabona umuntu apfa ngo nawe upfe. Yakubwe yaraje arivugira ati nta gitangaza kirimo. Uriya mukobwa atererwa ivi niwo munsi ngira ngo hari bwakeye, niba atari mbere ni nyuma, na Alphonsine yahise atererwa ivi. Nibwo Shadibu twagiye kubona tubona amafoto ari gucicikana hanze ari kumwe na yewe. Ariko kuri uyu munota nibwo irondo ririmo kugenda ryivangura n'ibisambo. Ubu ngubu nibwo irondo riri kugenda ryivangura n'ibisambo. Indaya zikigaragaza n'abantu bazima bakigaragaza. Ngiye kuvuga ngo ndabizi ubu hari n'abaje mukavuga ngo narabirozi. Ntago nari mbabajwe no kuba Jackie yashatse umugabo, noneho mbabwiza ukuri no kuba baratandukanye ntago bimbabaje. Hari ukubana kwabo ntibyari bimbabaje, hari no gutandukana ntibyari bimbabaje. Hari ukubana kwabo ntibyari binshimishije, hari no gutandukana kwabo ntibinshimishije. Ni ukuvuga ngo njyewe ibintu byabo mbibona nk'uko uca ku munara ukabona ahantu uva n'aho ugera, ariko ukumva ntacyo ukubwiye kuko ntuzi uko wakozwe, ntacyo washoyemo. Mbese mbabona nk'umuhanda ntawunyuramo, n'undi wese yawunyuramo, ariko kuba uhari ukoze neza no kuba udakoze. Kuba ukoze neza barutwa n'umuhanda imbere yanjye, kuko kuba umuhanda mbona ukoze neza biranshimisha, kuko mvuga nti iri ni iterambere ry'igihugu mvukamo n'ishema. Ahubwo reka mbabwire uzi ukuntu mbabona nk'urutoki ntatemamo, mbabona nk'urutoki ntacamo igitoki rutari urwanjye, kuko rwakwera ntibindeba, rutakwera rero nta shyari nari bubagirire. Hari nk'umuntu uba warihandagaje ngo rizango yagize ishyari ngo Jackie ngo humura ngo ngo ujye mwirinda ngo atazakuroga nk'uko yaroze dore imbogo. Ntago umuntu azaba arara mu kabari, ntago umuntu azaba akunda gukokereza, ari wa muntu udashobora guca bugufi ngo amenye ko umugabo ari umugabo. N'umugabo yaravuze ati mu bintu mpfuye na Jackie, agira kuvugira hejuru, avuge nk'uko tuvugira hano. Nawe iyo ugeze imbere y'umugabo uvuga make, ucisha make, uca bugufi. Ntabwo umugabo ari igipupe cy'igitente cyo gukinisha, cyo kuyobora uko wishakiye, cyo kuza kubwira ngo nitunze imyaka 12. Niba waritunze kuva ufite imyaka 12, n'ubundi ufite uburenganzira bwawe. Iyo mpeta uba warayangaga, ntabwo wakumva ko umuntu atazi, kandi mwaragiye kwambikana impeta mwabanaga ngo niwumva atazi abe yaragushyizemo ibya mbere byange, nazana n'ibya kabiri utege ngo shyiramo.
reka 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 ntabwo iriya mpeta wakabaye warayambaye ahubwo urashaka kumusebya. Ikindi nshaka kugarukaho ni abantu muvuga ngo uriya mugabo ngo ni injajwa. Ntabwo uriya mugabo ari injajwa. Yego wenda sinamwemera ariko uriya mugabo si injajwa. Impamvu uriya mugabo atari injajwa kuza ku mihanda kuvuga ko yatandukanye na Jackie kugira ngo umugabo ajye gufata umwanzuro wo kuvuga ngo njyewe ngiye kwambika uno mukobwa impeta ni uko yari akeneye umugore. Ibi bintu narabivuze kuva ejo n'uyu munsi mbisubiyemo. Ni uko yari akeneye umugore. Niba rero yari akeneye umugore akabona n'uwo abonye barananiranywe, ntabwo yajyaga guceceka ngo n'undi mukobwa agerageje gutereta ajya amwanga avuga turi umugabo wa Jackie. Kandi koko nanjye ntabwo waza kuntereta isi yose izi kuri umugabo wa Jackie ariwe wambitse impeta ku mugaragaro ngo nkwemere. Mu kanya tujye tuba twicaranye, yego wenda njye ukuri ndakuzi ariko mu kanya ntituba twicaranye bati dore iriya ndayi ishaka gutwara umugabo wa Jackie kandi mwaratandukanye ari njye nawe turi kumwe. No, yaridekaraye kuko akeneye umukobwa n'ejo bundi hatazagira umwana umukatira ngo ni umugabo wa Jackie kandi batari kumwe. So icyo kintu rero nicyo nashaka ko tuganiraho ndetse nta nubwo nkigarukaho. Ubwo ngira ngo icyo mutumvishe neza, icyo ntabasobanuriye neza, muraza kuza muri komenti mukimbwire, mumbwire n'ibibazo mufite mwifuza kumbaza, ejo nzagaruka mbibasubize ntaho ngiye. Reka rero mbashimire mwe twabanye kugeza kuri uyu munota, ndetse nshimire namwe mwakoze subscribe. Nibutse n'abatarayikora nubwo kuri iki kiganiro niyo mahirwe yawe, ukanda kuri ako kazogera kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byiza tukugezaho umunsi ku wundi.